Muri tugiye kuganira ku bantu bafite amachannel afite abasubscribers benshi. Umuntu wa mbere ni umunyamerika, bamwita Mr Beast. Mr Beast afite 413,000,000 z'abasubscribers, agakurikirwa na T-Series. T-Series ifite 219,000,000 z'abasubscribers. Ariko mbere iyi T-Series yo mu myaka 2 iri imbere yarushaga subscribers Mr Beast. Mr Beast yaje kubacaho imbere banamusubscribing, kuko T-Series yasubscribinze Mr Beast na Mr Beast arayisubscribing. Indi channel ya gatatu niyo bita Seth India, ifite abasubscribers 185,000,000, ikurikirwa na Zee Music Company ifite abasubscribers 119,000,000. Indi ni Cocomelon ifite abasubscribers 195, ngo ni miliyoni 195M. Iyi niyo ya gatatu. Habanza Mr Beast, hakurikiraho T-Series, hakurikiraho Cocomelon, hakurikiraho Seth India, hakurikiraho Zee Music Company, iya nyuma niyo bita WWE ifite subscribers 109,000,000.